Nakubwiye ngo uracyakora iki muri ino nzu? Aga. Ntabwo uri kunyumva? Ndagusura na nka mayibobo. Aga, ibi bintu man mugomba kubigana ibi. Icara hano tubiga. Aka ni agasuzuguro, ariko urabyemera? Basi mbere kari agasuzuguro, ariko simbabazi. Ntabwo uri kumva? Managa wambaye. Aka ni agasuzuguro. Wandekuye, okay, nambabarira. Okay. Aga. Kristo. Man. Aga. Jya wumenya ukuntu abantu bagowe ngo okay. Nyine mwese uragira dukora iki? Ngwino hano. Nelly Official, Nelly Official, Nelly Official. Hi guys, mumeze mute? Nizeye ko meze neza. Uyu munsi nashimuse channel ya Nelly Official. Tugiye kumukora prank igihe yigenje agani uri kunkamera. Nelly yankoreye prank nyine, akunda kunyiyenzaho, natwe twavuze reka tumukore prank, tumukure hari Igikondo hafi yo kwa Kabuga. Hafi yo kwa Kabuga. Buriya Nelly ukuntu ajya acumbika kwa Kabuga. Nimujya mubona bamwogoshe, mujye mumenyana amaze iminsi, ndababeshya. Ngiye kumuhamagara mubwire ko aga twashwanye, ari kumbwira ngo nimuvire mu rugo, ngo ningende aze mubwire byanshanze. Yo. Aga ntazi ujya umbwira. Wowe urahita uzamuka mu cyumba nsange muri salo njyenyine. Nari kuvuga ntabwo nakubwiye ngo ugende kumva. No, Nelly nyine leta mucanga. Yamarira nk'ay'ingona se ari buze. Ngiye se uri kumva? Noneho turebe ukuntu Nelly ari burire. Nyine banza umbwire, chérie, yamarira ari buze. Indi burire. Ariko uze kureka basi mukozemo nk'agashyi. Inde? Wowe. Kuri umusazi. Akagira ngo Hari umunsi uzankubita nkahita menera ku bintu byose byo mu nzu. Sumvishe ukuntu abandi bakobwa barakara. Abo ngabo se ko ari abo kwa giti mu jisho? Ngiye ndakara ndyama. So rero reka duhamagare Nelly, Nelly, Nelly. Yavuze ko papa amuhamagaye, atarerutse kumuhamagara. Papa wawe? Yego papa, ka turagusuhuje. Allo? Allô? Oui, Bimeze bite? Ni sawa. Ko numva se uri kuvuga gutya? Sha byancanze. Ibiki se? Sha umvaga. Urwaye? Agatwaye nijoro duserera, none ubu turi guserera mbwira ngo ninsohoke ngende. Umwana we Ahubwo nzi. Umwana we namwohereje kwa mukuru wanjye, byancanze. Oya Mana, ibyo bintu bishoboka. Ni ukuri sinzi nimba wenda we waboneka ukaza ukamumfasha tukamwinginga. Gusa aga urumva yabitinyutse, ibyo bintu ntabwo yagusohora. Impamvu ejo yari yagiye, noneho umu ex wanjye yari amaze iminsi anesha umutwe ngo ansure, ndamubwira naribi ngwino aga nyine. Iki nawe rero, nawe niwe urakaza aga, none se ubwo kutu wowe ureka ex w'akazi wawe nk'umugabo wawe. Mbese ngiye ko numvaga ntacyo bitwaye, kandi aga yaramusanze arambaza, ndamubwira n'umu ex wanjye twarakundanye imyaka 4 turatandukana. Suwe. Urumva se, ntaribi basi, none se ubwo ngiye basi niza aranyumva wowe? We ngwino, nyine nakubona wenda ashobora gucururuka ukamunsaba imbabazi, ukamubwira wenda ko ntazongera pe. Nyine n'iriya nimero yo kuri WhatsApp ndahita nyikuraho, ngumane no simukadi abantu batazi. Mana yanjye, okay, nta kibazo, kamfate moto basi. Suwe. Ntutinde kuko ushobora gusanga yansohoye. Umva, n'undi nari ntashye, nari mvuye ahantu kandi nari ko gutaha, kamfate moto ntari. So Sawa. Ngo ndamutekereza nkamara. Bari bagifashe. Nayigize ngo ntabwo nayigize ngiye kuri ako nk'aka kantu ngo k'umu ex. Aha reka tubivugeho, unsanganye n'umu ex wanjye wakora iki hano mu nzu muri salo ugasanga? Nahise mbabwira mu ex uramukumbuye. Eh! Yambwira ngo aragukumbuye, ngabwo yagenda mugende mu Aga, cyumba wowe! cyanjye, mugende mu cyumba cyanjye muryamane. Karyamira impiri. Kandi mbaje ko mbyumva. Karyamira impiri. Nyine yanzu. Mu ex wowe uzi ko wakubita abantu. Umbabarire Nelly, tumurize. Ninde ufata telefone? Mba nkubwire. Katinga dushaka umuntu ufata telefone hano mu rugo buri bwishe ari mu mariba. Banza ume bizo cyangwa ubireke, uraciriye uranankubise. Mwah. Ubwire ngo ni njyewe aga. Umva aga, reka nkubwire, njye nukazajya Ngira ngo ngeze ndamura unyibeshye ngo umwana ngo namugiye kumubitsa. Shaka, ubu umwana wanjye namubitsa nk'umufuka. Bebe, shaka umuntu duhereza phone azire. Banza rero. Genda asange nababaye. Nkubwire Irya. nyine. Kuki ukunda gukora prank abandi bantu? None se ngende ntabwo yayinkoreye? Buriya kera yagiye kubita hasi nkagira ngo bagiye kudufunga, ngiye yumvaga ndi ikinya. Urasetsa. Hariya Sawa rero, chérie. Mwavuze ngo gira so yiturwa indi, navuga ngo gira umugabo. Ah, ibyo ni iby'abantu bo muri kane, reka Genda. nceceke. Ariko ushaka umuntu uhereza wowe, uzamuke mu byumba hejuru asange kanze mpigamarira. Ese umuntu ugiye kuva igikoni agiye guhita agera aha ngaha we? Bukatinze nyine, tumutegereze ndetse ibintu byose bukatinze ariko. Ese ko ufite umujinya ye ni abaka. Yarimo arateza induru ubwo nawe wagize gutyo, ngiye naraye none araribwa naryama, avuze ngo ni mu muri salo. Ari hehe? Ari mu cyumba. Mbese murapfuye iki? Wowe kuki muza arashana abantu bake? Kandi shana rero njye maze kubona ari wowe uteza ibibazo. N'ubu kuki wazanye ex wawe hano? Ntabwo bamusobanurira, umutwe uranyishe. Njyewe umu ex wanjye yaranyandikiye arambwira ashaka kunsura, yari amaze iminsi ampamagara, bizi ko nahinduye nimero. Ntabwo se urashaka kunsura? Ndamubwira njyewe rega narashatse, ntabwo nyiri umukobwa. Arambwira se hari ikibazo? Njye ntabwo twatandukanye nabi ku buryo ntagusura. Aga njye nari nzi ko ari butahe nijoro, ndambwira ko umugabo wanjye nta n'uhari, yagiye, ariko ye waza. Rero nta n'uhari wowe iyo basi iyo ubwira agase ko nzi ko ibintu byose murabura. Nyine banza unyumve yo kurakara. Umuhungu araza, yari afite imodoka, araza aricara hano, ndamwakira mutumiza nko ku muhanda n'iminota 10. Agaba aragarutse, arinjira nyine, aransuhuza, tujya mu cyumba, arambaza uriya muntu ninde, ndamusobanurira. Umuhungu yise yikubita, ambwira umuhungu ati: "Mbabara utahe, unteje ibibazo." Neri, kuva ayo masaha kugeza ubu nje ntabwo turumvikana. Miki, reka mbwire, nubwo tuba tuvuga ngo ararakara, ariko niwe nyirabayazana. Mbese niba umuntu yaje kugusura, umu ex wawe, noneho ucunga amasaha agadahari, uhoshye ntiyazagaruka, mugatse ko muzanye wenda uhari, wakeka ko hari ibindi twakora, ariko ubu noneho yanabikeka. Nyine mpamvu ngira ngo nsabire imbabazi Imana igihe arakaye handi numvishe sakura nawe umwana wanjye adakomeza kumva ndi gusakuza gutya, mwohereza kwa Ese mukuru wanjye. ndamujyana. Mukuru wanjye araje aramufata, ariko sinamubwira ibiri kujya mbere. We Miki! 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 Wi. Asi mama wawe kangahe? Ese sinakwitabye? Ntabwo uri kunyumva? Ndi kukumva. Aga. Nakubwiye ngo uracyakora iki muri ino nzu? Aga. Ntabwo uri kunyumva? Aga, si ubwo mwaretse mukabiganira. Nasange uriya musore yazanye hano ari umu ex wiwe. Ntabwo mushaka. Wowe rwose ubundi ni uriya? Ni njyewe nyine. No, na man. Aga nyine, banza basi ubyumve mwana. None se kandi yakubwiye nyine ngo babaye inshuti bisanzwe, wirakara none basi mubanze mwumvikane. Urasohoka, nagusohoka. Ni wowe ndikubwiye. Shaga aga. Mana rwemeye. Urasohoka, nagusohoka. Ibintu ko mwabiganira bigashira. Winyiriza, babari babara wineri mu Okay, basi mubanze muganire. Wineri mu sohoka wisangire wa musore. Nuwisanga uzana abagabo mu nzu yanjye. None se Oya. nyine umva, mubanze muganire. Aka genda, genda gake. Genda gake. Wasohoka. Aga, waretse basi mubanze mubiganire. Uretse egerayo, gerayo. Nta rugo rwubakwa mu rundi, oya, nta rugo rwubakwa mu rundi. Nyine umva. Ubusa si ubu usibye se bimbwiye iki? Uwo wabwambure se ntiwamuzanye aha ngaha? Urasohoka, ntabwo usohoka. Basi reka kurakara nyine. Mbabarira. Urasohoka, ntabwo usohoka. Basi mukisaba imbabazi. Mani, nta kuntu namugize, namusabye Uriya muntu ugenda nari nsanzwe muzi. Nyine. Namusabye imbabazi wagira nese aragira ngo nkore. Urasohoka, ntabwo usohoka. Urimo uranyica, ariko ndekura. Sohoka, ibyo ngibyo byo kumwigira, oya. Neri wamubwira. Urasohoka. Basi So- umva mbanze nkubwire, umva mbanze nkubwire. Arasohoka asanga uriya musore. Sohoka. Akawandeka. Nose nkamubaza, aguhamagara ngo gukora iki? Nyine aguhamagara ngo gukora iki? Gushwana kwa Agarimo akabya nukuri. Urasohoka, ntabwo usohoka. Ase wandeka basi nkarya. Urabizi ijoro wandaje wanze ko niryama, n'ubu ntukeneye ko ndyama. Wajya kuryama kuri uriya Ese muhungu. wandegwe. Najya kuryama kuri uriya muhungu. Basi mba baze mubwire, basi ibintu mwakabaje mukabiganiraho umwana. Ntacyo cyo kuganira ngo bashangiye kuganira nawe. Ese ko atari we wamuhamagaye? Uretse umuhungu wawe ko ari we wamuhamagaye? Niwe wanyandikiye ngo ashaka kuza hano. Manu, Kuza aha se aha? Mwese ko umuntu yari yamatirije mpaka amwemera akaza hano hari Aha ngaha se ni muri bare? Si wasanze yicaye ari Aha ni muri hoteli se? gukora. Ese we hari ikintu Agande mana njye Adeli namwubashye bihagije, ariko Wamwibashe gute? Urasohoka pe, oya. Oya, aka ni agasuzuguro. Umva nyine, baze mubwire basi. Ni agasuzuguro. Wandeka, uri mama urashaka kunyambura ubusa, wanyubashye ubundi wowe. Wasohotse. Basi muze mwicare mubiganire. Ese wareka Ntasohoka ariko. iki wowe? Aga waretse Nyubaha, uretse kunyambura ubusa, ubundi uri mu biki wowe? Baze mubwire muri iki. Yatujemo se nimba ndagenda amaguru ajyana nayo ari kugerageza nyine nagerageza nyubahe. Basi baze mubwire. Agabure kuranyambura ubusa, ariko warekuye, kuki utajya wumva he? Ushaka no Uranyambura ubusa, ariko nakuramye kangahe wowe? Usanga uriya mugabo wawe musango jya wikojya kuryama aha ngaha, ntabwo uryama aha ngaha. Nakubashye nawe, ndekura. Umva, baze Reka nakwiyamye Imana, So- nakubashye bihagije. mukaganiraho umwana, ibintu by'amahane. Ndakwinginze, haguruka. Aga wandekuye. Haguruka Ariko ku mahoro. Nari wahendekura. Ne ese ni bazana Aga wande asimani wamaye amahoro. Basi mwese mwarakaye. Aka gasuzuguro. Ese wandekuye? Agasuzuguro nicyo njye nawe ashaka. Ese nibundi reka mubaze, ubundi njye ntabwo nemerewe gusurwa? N'aba ex. Wese wazabazanye amawe hano. Wari umukumbuye. Aga uranyambura ubusa, ariko Mana yanjye, wamaye amahoro. Ibintu by'aba nasi ubigenze gute? Nanjye nzara aba ex. Wagiye ugenda ubatundi ubazane hano. Nanjye nzara abantu. Mani, guhera nijoro kugeza amasaha nubwo watanga amahoro mu bantu. Urasohoka. None se reka nkubaze, aga Urasohoka. gusohoka. Wese wasohotse. Urasohoka. Wasohotse wowe. Okay, Ariko ngaho reka nkubaze, nasohoka basi birakemura ikihe kibazo? Nyine Ese birakemura wari ikihe kwandika kibazo? Basi mubanze Ndashaka- Njye nongeye kumura. Ndashaka kwibona ni njyenyine. Urasohoka, ntabwo usohoka. Anava amarishe, nakubwiye ngo urasohoka, Wampaye ntasohoka. amahoro. Ayahe mahoro nakubwiye? Urakabya kwigenza. Amahoro abagabo bataguhaye niyo ugiye kuyaguha. Waba yuretse. Hanze. Mbese urashaka Ese umuhungu uri kumwe? Ase mani wambabare ukamahoro Nyine uri yanjye. kwirinda kuri mbere kuba ko utari kubyumva. Ndekura. Igihe wamereye ntabwo unyurwa guhera nijoro kugeza Niba amasaha. mwikorera gusura na nka mayibobo. Aga, ibi bintu mani mugomba kubigana ibi Icara bintu. hano tubiga. Aka ni agasuzuguro, ariko urabyemera. Basi mbere kari agasuzuguro, ariko simbabazi. Nagukunda. Managa wambaye Aka ni agasuzuguro. Wandekuye, okay, nambabarire. Okay. Kristo. Mana. Aga. Jya wamenye ukuntu abantu bagowe ngo okay. Nyine mwese uragira dukore iki? Ngwino hano biga amahanga neza waba umushuti Aga. wawe. Umva, mwemeretse. Ni prank. Oye. Frank murayisenya. Amara yiciyemo hagati navuga. Nanjye nibyo nanjye kwibaza. Iyi ni Frank. Akaba ari nyine. Nuko gahunda zimeze, yashaka kwishyura umuntu yamukoreye. Aga uzi ko yakubise byaribyo. Genda uze kwa mfatiye moto. Amora uririra iki wowe ko wishe ibintu byose? Twari tuzi ko amurasinziye atari burire, none turamukangura. Nisanze mu ndu umuntu Ndetse nasi. bikanguye kuva ryari we ntabwo musigaye mupanga amafaranga? Kuri wowe? Umva, noneho arabimbwiye kuko byana bikananira ntabwo ukuntu uyu munsi niriwe nk'utuntu twa kuno. Byamfashe. Cyazare muri abagome. Gute? Reka ubwe uzi icyiciro nawe ngushyizemo aga cyo hasi. Cyaba basore ubuse undeka kumaze tuwamwe tubivugeho. Umu ex wanjye aje kunsura hano. Byakurakaza. Cyaze ndababaye. Nyine byakurakaza. Njye byanakaza, ntabwo kabura ariko ntabwo kaba Uziko kazi. nari ngiye kureba umuntu urwaye. Mu none nta nese se usanga Ubundi kiri. niba arwaye none ntabwo ariye kumukiza neza, ahubwo wagenda, ariko nyine ngo yashaka Reka kwishyura. mbabwire, sibyo, mushobora kuba mutazi ibintu mukururisha. Mana, ikintu cyamfashe mu hano. Niwe mwana kwisa umutwe. Shaka ikintu. Umva Ikintu nkubwire. cyamfashe mu nda bisi. Nese reka nkubaze, wari uzi ko ndi buboneke? Ah, man, nababwo ngukoreye wowe. Ese ntabwo wari uzi ko ndi mu kazi? Ntabwo wateraga ko ndi mu kazi? Uri kukavamo. Nkava mu kiraka. Nese iriya wadukoreye twe Ariko reka guhera. nka buno iyo mva mu kiraka, Miki, nkasanga ngo ni prank, wari kunyishyura amafaranga y'umunsi? Oya, ni kugusekera. Really? Ariko utu nawe twitonda akadutegura. Murakoze. Mwari muri aho. Twanakoresheje phone ya Aga, turavuga ngo Ese uriya niba uri inyuma y'irido rega? isi nyangufi. Akumana. Muri sose se? Yesu. Jo. Basohokamo twakubaye. Neri, ubu umeze neza? None reka mbwe yicaye hariya, ntabwo wamubona. Ese iyo ari inyuma y'iriya ntebe ntabwo agaragara kubera ko iyi intebe ihita imusumba. Buze mushatse umukameramani muremure. Mvaga amara, ngwino usuhuze. Ririya! Chéri. Ririya! Ngiye kumuzana asuhuze. Ashaka arambaye, muzane. Yesu we! Byumva. Ngwino. Nonse n'igihe kintu ndi gufasha siko yarankuriye ibifu umwana. Nyine mubwire, ndeba hano, tureba ndari ku mwana. Uri kumwana ka kiboro kiza gikira. Amora saye. Nguyu. Ubu yafungiye utwenge muri karindwi. Amo wabyutse? Ntabwo. Akose mama we! Akashe mwana we, umushira ahaguruka. Wite rero, turakoze. Ubahagurukiye umushyira Iyo muri yari ari gatanu. kumbeshya. Mwa. Umujinya uhise umwica ubwo abonye ari njye. Bwira abantu ngo "Hi guys." Agwashya mwana wanjye. Urazi gukora ikiganiro, icara hano tuganiriza babwire ngo "Hi guys." Babwira. Hi. Agwashya Vuga. mwana. Nzewe. Bwa njyewe Amora. Vuga cyane ngo "Nzewe Amora." Ngavuga ngo "Nzewe Amora." Abafana bawe, ugira gutya abafana bawe ngo Babwire ngo "Hi guys." "Bite, ni byiza." Ni ubwa mbere atabyukanye umushiha, ubundi uramubwira ngo vuga kwikubita. Ngaho nsuhuza. Bagukatiye umusatsi, ninde wagukatiye umusatsi? Ahubwo twarasukuye ngo ko bajya kumumeseramo. Yawo, reka ndamusaza ndarwana. Mubwire no. Nzacyogosha, ahubwo mugire agahunda. Mubwire no. Ushaka nahita musaza. Bwira ngo "Baby." Musaze turebe. Sha, cyakoze. Ugira Mwana njye, ngo umwana azatuma mbyara. Iyizire, iyizire, my baby. Agwashya. Bahise ashwana na mayipfupfu, mayipfupfu. Mubwire no, no, no. Mayipfupfu, mayipfupfu, bishu mama. Ngwino hano, ngwino. Genda guhe. Ngwino, nutazi ubireke, ngwino. Genda guhe mwiyunga. Ngwino. Ako mami, kuba tuzengurutse nk'aho wakoye na mama bizu. Sha, cyakoze. Bizu. Abana barashimye. Kimwe kimwe, bizu. Mubwire ngo no. Amo. Hi Icara hano, guys, mubwire ngo mumeze no. mute? Sindi nakure. Ese umva, mbwira. Mubwire ngo no. Bazanenda. Guys, nzabyara nimbara gushaka gukora Agata. ubukwe, nzahita mbyara. Tada! Kiri kumufata no kuri kwimana. Nasi ko ngiye kwita ukanda, ngiye kucyohereza. Igise nikimufata azajya agukurura imisatsi, ahubwo nuko nta misatsi. Yeee! Bravo! Ngavuga bravo, vuga bravo. Rero kuvuga utabishaka, uvuga gakeya, ubundi kuri isandi. Karasha cyashonje. Umva, singa mureke ngende. Ujye hezi, turavuga. Waramfashe gatanu. Abo bantu badusabira imbabazi, wabwire ngo ntabwo ari ukuba ari Yeee, tape. Guys, Mani. mumbabare. Super. Mwandike muri commentaire ikintu njye nabakorera, kuko ibi bintu Ariko urumva ikintu twashakaga. Rega uzi Imana icyaza, reka ngo nari ndi kuvuga sinahise mvuga Aga uramubeshyera, Aga ntabwo yakubwira. Ese kuki mwese mwumvaga Yerekana umwana. Uri urega wowe buriya Aga tuhamagara akatubwira ngo wamukubise, nabyemera. Biri sérieux? Rega barakubise kandi ko kumenya ibyo mubi. Ngiye umujinya wanjye, buriya kamubwira ukuntu umeze. Neri, Aga nimba nyendereje ako kanya Kacane. mpita nyine mpita Yeah! ndakara kwitabira. Ntabwo nzi kumubikira umujinya, none azi ukuntu angarura. Dore ngusige, none usige ku munwa. Iki? Mpereza agataro kanjye ugende. Ubu niyo yaguhereza nta kibazo, ugenda bagusiga. Usige. Ikintu agakora, Aga niwe unsaza. Ngira ngo. Gabi. Eh, Oya. Ikararyoha kano karabero. Ego. Kanombe nanjye. Nawe ugiye kurya se? Gashyire, gashyire. Kandi abo bantu bazicana. Yirirwa niga. Sha, none agaruka unanesha umutwe nkayo muniga. Mubwire no, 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 no. Bwira aga. Aga. Kato. Reka gukorere kato ariko. Aga. Mubwire aga. Kato. Gira gutya gato. Mubwire aga. Mubwire baby. Uza uyabanza mubwire baby. Kato. Oh. Tapesi. Tapesi. Tapesi cyomezi byanyu. Mubwire tapesi. Tapesi, chérie. Anonoza yose. Guys, rero sezera, niwe wabahamagaje. Urabizi neza se ko iminota dushaka nshaka yageze? Ushaka ingahe? 80. Mwana wa. Ko nigendeye se? Bwira Eh, n'ahantu nyoko se shayi barabizi. Iyo kera bavugaga nyoko se wumvaga bavuze nabi. Nga bisous, bisous, dukore cheers. Mwah! Cheers. Vuga ngo mama merci. Kutavuze mama. Merci mama. Uyu ni Uyu nde? ninde? Niravuye. Ninde? Vuga. Vuga ngo tantine. Eh, ntabwo nitwa tantine. Eh, harya. Nitwa Neri. Eh, mfashe. Yitwa tantine ndakubyara. Uzi ko nkanze. Nitwa Neri. Ese reka mubaze Neri. Nkaba ndi amama. Uramutse usanzwe utwite, mbwira ibintu bitatu watekereza. Bitatu natekereza: kurera umwana wanjye mu buzima bwiza n'ukuntu ndi bubibwire mama. Oya, kubibwira mama wawe nicyo kintu cya mbere watekereza. Ibyo kumurera byo bitekereza nyuma. Witaye. Ariko umubyeyi nzamuhera he? Mama, ndamutengushye. Reba hano. Kandi niyo ubifite, ngwino nanjye nsome wese abi vayo hano. Ntabwo musoma. Abafata umusego se, umusego urankanga. Eh, ngo ngwino ngo umusome. Ni utunyanya tw'ifu. Utwo tw'imifungo. Shabe, ujye kwiyogoshesha pe, uri gusa nabi. Ushaka kwiyogoshesha yaga ni uko nameze kose, umwana ari mu nzu, umukoresha ari mu nzu, abasore birirwamo nta kintu. Uzi ko yambwira ngo ndamwajya kwiyogoshesha, ngo hari kera ntigutereta. Ariko ugiye wibuka upositinga agafoto yishe bose yambaye ingofero, ugahita umwana wabonye mwa aga. Wewe wazageze ejo. Ah, mubwira aga, mubwire wowe kato. Telefone ya fisi kubira. Mwabantu mwe, fisi muzamutere inkunga pe. Telefone ye yapfuye. Arya mufite no kuri anniversaire. Arya uvuka mu kwa kangahe? Ah. Eh, waravutse. Ubu ni wowe utangiye. Umwana. Aga. Eh, ni aga. Mu kwa karindwi ejo. Mubwira no, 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 no. Wazageze ejo wo kubitwa umutera uko nguko. Noneho umva, amara arifungura akikubita inki nziza ziza mu maso, cyangwa njye naba ndi mu ruhande. Eh? Njye muri ruhande akankubita. Agiye amurakaje. Ari kugusoma aga. Mubwire ngo baby. Mwa. Ihorere sha. Icecekeshe. Mubwire ngo baby. Ama mubwire ngo baby, baby. Ndagufate. Ajya atanga ziba gutya, reba gutya, ngo agahita bisha ngo batamukubita. Ngaho genda umurebe, genda usuhuza aga. Niyo wamwishyura. Genda ubwire aga ngo Ngo bye. icyumweru. Abashu, Guys. thank you for watching. Biraca kuri channel Yarimo yanjye. arakwigana, nakuri kubibona. Eh, thank you for watching. Babwire. Nababwire. Thank you for watching. Biraca kuri channel yawe. Twafatisha phone yawe, twanze gufatisha kamera ngo utadufata ko hari kamera Facebook niko zari. Eh, murabima. Turabibona, barimo bya uploading iwe. Murakoze, ni narabuze icyo na uploading. Amo, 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 nga bisous mama, dusoze ikiganiro. Bisous, bisous. Kugira Mama. ngo no. Mubwire Agauru man, bisous mama. Eh. Babwire bye ama. Babwire bye. Mubwire bye bye. Bye bye. Kati. Umukubita.